Nongeye ngusuhuze wowe ukurikirana Akariza TV show, wowe ukurikira mu Sana TV, amahoro y'Imana bane namwe. Nkuko bisanzwe mbifuriza ibyiza inshuti zacu ziri muri Amerika, Mozambique, i Burundi, mu Rwanda, Uganda, mu mpande enye zose z'isi. Turabasuhuje amahoro y'Imana bane namwe. Nk'ibisanzwe rero kuri kamera turi kumwe n'umukobwa mwiza cyane. Nge ni ntangira mvuga ngo umukobwa mwiza, nge mba nabibonye umukobwa mwiza pe. Uyu mukobwa rero yambwiye yuko afite inkuru y'ubuzima bwe ibisanzwe ya ashaka gusangiza abantu muri rusange. Wiriwe neza? Wiriwe. Amakuru? Amakuru ni meza. Urasa neza? Kose. Urabizi neza ko uri mwiza? Ndimo gakeya gakeya cyane. Wambwiye ko ufite inkuru y'ubuzima bwawe? Ndayifite. Sibabaje cyane ariko nyine mu gakenya. Nitwa Lisa Mukunda. Njyewe natangiye akazi ko kwa mukabaye mfite imyaka 18 gutyo. Abahiga kugira ngo ubuzima bukomeze. Nza guhura no mu Tanzania, ambwira ko yanyishimiye, ambwira ko yankunze, akajya aza kwisafari akansanga mu kabari, nkamwakira nk'usanga kwakira abandi bakiriya bose, tugasangira, tukaganira, nyine akambwira icyifuzo cye, akambwira ko yankunze, ambwira ati nta kibazo nanjye naragukunze, tunyine n'umuntu wangu akubwira ngo aragukunze mu bwenge uramwanze. Kugera aho ngo turakundana, tujya turya show, akansohokana, tukajya muri Expo, tukajya ku Gisenyi, akandisha show yandishije ubuzima, bya visafari akangura utuma akanzanira nkajyana mu rugo, akangurira imyenda, akanimbeza akanjyana giti, akangurira wa mucumucura giti abawuzi, nyine abasirimu nimwe ndi kubwira barawuzi. Twariye show, turya ubuzima, ariko nyine tu nyine urabona unyura umuntu uri mu rukundo abaguharaye akaza mu kazi akanegereza nkakira abakiriya nkaganira n'abakiriya akicara akumva agashyira mu mwanya mu tubari imbere nyine covid nyine itaragira baruzi ko rugukesha 2028 akanegereza tugatahana sambi iragenda atanda agasambi bitewe n'abakiriya mu gitondo kuko hano nakoraga bakamo boate Nakararayicaye ntegereje nyine urukundo ruraryoshye kuva umuntu agukunze yanagupfira ngira ngo akanegereza akanasinzira ku ntebe
rimwe na rimwe akaza akamukati nagiye mu kazi yajyazaga mu kazi anunguye nkabona nzane nyipantaro nziza mabizi nyine abantu bajya muri ibi bihugu bya Uganda haba imyenda make na za Tanzania hose imyenda make ahari akamukati dore nabonye ku kazi kanyu abantu bakora mu kabari kenshi bakunda kwambara ibintu by'imikara tuzaniye kwishuka kakwira tukati umugabo n'uyu imana yawe umuhanda mugabo turya show mba turifotoza gerae anere review kumva surprise za danja mbya tutaka kutaje gusura mama wawe mbya tusema mama nyuma tuyimuhanga gisindi kapukiri naha bakuza guti ati kure ni mu ndasheri wanje ndi nago kunze nacyo nakora ni journal kwa hirya uya to narivi nacyo muri akazi aricara agurira abakozi dukorana abwira boss ukuntu yahaga umukobwa mwiza akazi akabake na cyuka azabura umugabo akajya yirirwa ngo bikira naho aza gusura amerewe amenshi yaramusuye amuzanira igitenge mama nyirishima tumukwe n'uyu nguyu ziriya mayibobo uri kugendana nazo kuri waravuze umugabo n'uyu nguyu ndamuka turacyatetana nanga ari umugabo wanjye tunishe ni fiance nye urabona ni metara y'inyambitse urukundo tururimo mama aramuhobera arishima famiye arishima mama njye mfite mama njye ukunda icyo ndibona umugabo ufite ikofi ayari kera arazimeneka akazimanura umugabo nawe rero mama mama yarambwiye yavuga ku kinyarwanda se yavugamo ikinyarwanda gacyanye niba abashoferi bajya mu Rwanda se ntibahari yajyaga aha tuzatanzania nyine nanga ikinyarwanda kizi cyane sinzi niba ariwo yakuriye twahuye gutyo nango urakubwira ati ni umunyarwanda ari umutanzania byose arabizi indimi zose ubwo nyine turahura famiye zanjye baramenyana nanjye menyana n'iziwe gusa ntango yari afite mama we pe yari afite papa we avuga ko ari umunyarwanda ati randa yamukundanye kiriya kwa mukaba afite abagabo benshi umwana wanjye wabuze umukobwa umuntu akundana ubwirwa wirukanka umuhungu aramubwira ati njye nakunze umuntu nawe nakunze indaya papa rero niba utabyihanganira nakunze indaya namukunze nuko nyine bigera igihe tumva bigera igihe umuhungu tuza kubyarana nyine urumva nyine njye nakoraga mu kabari oya ntabwo uratubwiye ukuntu mwabyaranye ko ntabwo utubwiye ukuntu mwabanye naje gukora ubukwe se ntabwo twakoze ubukwe yanereye ivi tu fiyansaye nyine kurushara biri aho ariko ambwira ko tuzabana twajya no mu murenge nyine urabizi umuhungu iyo amaze kukurunguruka babyarangiye ubwo icyo gihe yagutereye iby'umuryango mu kabari yaranywere surprise mu kabari kumanywa urabizi utubari twakuguraga mu gitondo mu masaha munani abantu barahura bavuga muri ka kabari baribye bararwanya nari mwararyamanye se nari mwararyamanye twararyamanye ariko afite ingeso nyine yarayimishe ingeso yari afite naje kubimenya niyo mpamvu no kubyarana baje rero kubyarana umwana w'umuntu ariko afite ingeso yo kurongora mu kibuno rero njyewe nenda mbona nyine anenda nyine atambwiye ngo mu kibuno nyine ni ibintu yaje kwagura hakiyemo iminsi twarabyaje bajya tujya gukora sex akambwira ati ngiye nkunda mu kibuno n'abagore mfite za Tanzania basura umunze kazanyemo abandi bagore ubu ni urukundo banamubwira ati rero kuko twabanye tuzajya kwipimisha banamubwira ati rero abantu b'abagenzi bafite ibirwara byinshi banamubwira ati rero tujya kwa muganga ngo hoya ngo njya kwa muganga ngo twarabanye tukatuki nta kibazo nyine iyo twajya tujya gukora sex ntabwo ati mu kibuno rimwe yarabikoze nyine abikora birayobya mu kibuno mba ndikanze mba nyine mu kibuno nyine keretse bamwe bita batinga nyine babimenyereye mba ndamuka ati sheri ntabwo dukunda kugenda mu nda baba bundi umuntu ntabwo di niba uri ipete oke sibisi ntabwo yabimbwiye ati nyine nda mu kibuno ngaba n'abagore mfite Tanzania birombarongora mu kibuno ibyo bintu yabikubwiye hashize igihe
igihe tungane tumubana urukumva ukumva nyine twace twari ubuzima bwiza arandyoshye imyenda arangurira kujyaho naha nayo mu mwaka amaze kugera mu mwaka ukumva ko ngeso n'ingeso mwa mu mutwe wiwe ngo ambere ikigeragezo ambere ishyano mana ndavuga tuse tubwira ababyeyi ngo ngo ababyeyi se mbaye babwira ngo ni ibintu byo kujya kuganiriza ababyeyi ati rero umutima wanjye ati njyewe ndajya kuganiriza mama wanjye kuko ikibazo mfite mu rugo rwanjye umugabo abyumvishe ko nzajya kubiganiriza mama wanjye ndi kuri telefoni nanabize mu mutima avuga ati umugore none se yakubwiraga ko impamvu ashaka kuryamana nawe ari iyihe sinzi ntabwo yayimbwiye menya afite umuti wenda akura mu kibuno simbizi cyangwa wenda se ko bavuga ko iyo abadamu bamaze kubyara wenda usanga imyanya yabo y'ibanga yazengurutse yaba ariyo mpamvu ana impamvu ntabwo ari iyo ngiyo impamvu umuntu iyo yabyaye si ibyo baba bamwongereye si ibyo baba bahaguta ubwo yakahakunze kuko ababonye inzira yo gukora sitsi neza atagifunganye ubwo ngewe naketse ko afite ibindi bintu yihamuriza urukubo mwajyaga gukora sitsi yashakaga mu kibuno ntabwo ati ngiye mu kibuno harambabaza n'uko ntabwo nakubwira neza nta muryo se ntabwo ntakemera igitsina ariko ntiyishakira mu kibuno kandi abantu nk'abo ngabo bamenya ko ariho barahari nyine njye n'abasigaye ari umutinganyi yaba yararunguranye n'umutinganyi yasinze se akumva ni byiza ndabyibaza cyangwa se umuganga ubona ko umuntu wawe usiga umutinganyi kandi uzi ko mwabyara ntabwo mwaganiriza umuntu wawe inama ateka umuntu yihorera umugabo twajya mu kibuno ntabwo ati wapi mu kibuno ntabwo bikunda namuha agashaka gushyira mu kibuno rero twaje guserera kugira ngo aze kujya muri Tanzania asubireyo ngarambwe ati nsanze abandi bagore bahama twaje kurwana mpana ko ntafite inkovu si byo urayibona hano yari ansunitse kuri bino bitanda si byo izo mbo bazita muba niba arimo yari ansunitse ni kumwe ntagahanga asuma wari wereka ati umugabo yari yaranguze uko ibintu yamuriye yababaje cyane biteye agahinda biteye n'isoni kuri famiye yanjye wabwira mama ati ntabwo twapfuye ngo mu kibuno ntagahinda ni ukuvuga ngo kandi nawe waramukundaga cyane naramukundaga noneho izi kintu kijya kimbabaza kikambabaza kandi inote twaje iyi ngiyi izi naramukunze ntibishyiraho mana niba hari imashini zisiba tatuwaje iyi mbonye bayimuriyeho napfuka amagambo ati mana ushaka kunyatwarira ibyo ijoro ndabibonye kuko baze kureba umugabo waguhemukiye akagukubita hasi ukazana inkovu umufite ku kuboko atari n'umwana wawe ndetse bose bakirishijeho bari ku mutwe gitanga inda n'ikimwaro muri kumwe ngo yaramukunda birababaje cyane noneho nubwo yambaye ku gahanga ariko njya kubona n'umuntu wumva nashyira ku mutwe ndetse atafata narayitewe n'umuntu witwaga ngo yarankundaga yarankoreye buri kimwe ubu yagiye Tanzania niba ari buri umwe yarapfuye abana banjye twiba mfitanye abana bangahe abana ubwo ukijya yaje gutera inda y'umuhungu hanyuma uwo muhungu niwe mukuru umuhungu niwe mukuru yagiye muri Tanzania yaraguteye inda gusa ntabwo ajya akenera kumenya amakuru y'abana be sha simbizi ubwo mani izamugumisha we yagiye kuko ntabwo wakwifuza umuntu wakugiriye gutya pe ntabwo wamukumbura niyo nkuru yose ndabyuka nkavuga mu matokesho ubu se urukundo wamukundaga nyine ushaka urukundo namukundaga rwaragabanyutsemo gake cyangwa ngo akunde umuntu utangiye kurwaza atari ukiri umukobwa ejo abona n'undi mugabo mukabana kuko ntabwo wajya gushaka undi mugabo abona ufite inkovu uvuga ati niya ndaya yakuyeho uraya ni amavide ni inzembe iri rwana n'abagabo ubanze kuyishyura kumva rero abakurikiye kariyeri
Shabiragoranye mana yarambabaje n'uburyo namukundaga nawe nkunda n'amuraye tukayankorera ibintu nk'ibi ngo uratuka tumuka kumbwira ngo akunda kumbwira ngo usigaye ngo nanjye mbona yabikunda nabimbwira ngo ubu abana bawe bafite igihe kingana iki umwe umukora afite 13 ndari mu myaka arakuze bameze neza bariga nanjye ndahabwa ndakomeye ndakora bose ni abahungu oya umukobwa dore rero dore waje kwitamira umugabo wawe ari kukureba sha niba ari kundeba n'ahari niba ari no kubyumva ibintu yankoreye kutsigaye inkovu imana izaye mu mwerekere umwifurije ikibi se kandi impamvu umwifurije ikibi njyewe twakundanye nazo twankorere ukunda aza kundarira mu kabari aza gukora iki Interesse nizo kugira ngo bari bona gutumanye. Bara mumena. Ndogira ikintu umubwire. Ndikintu umubwire amgahuri na uri kundeba ubuzima narabukomeje. Ndi wa wundi ndacyarari imbere yawe niba uri kundeba nkubwire ijambo rimwe. Warakoze warampemukiye warankunze nanjye ndagukunda. Ariko Imana izaguha umugisha kubyo wankoreye. Abana bameze neza baraho ntabwo byoroshye nk'abantu umwe buri muntu wese agira agasaraba ke gushakana n'umuntu kandi ibi bintu bibaho biriho biriho bireze muri ino minsi ubwo ugize amahirwe umugabo nakwica ariko se buriya hari ahantu buriya bakuramo iki Shanange asembe zuko ari kangu bagati wa mugabo wanje ni buri kundi mu kibuno wakwumva hari mike nurangirizamo neza ukumva muri we urakuye kura mike ni buri kundi waze rwose n'abandi bantu babikora bakunze namwe bantu muri kundi narahemutse ko naye mu kibuno wona kunda zamumbwire nakoze nabi yaragize kumemukira agira kuko kumubitanzani nk'ubu nyiri umwana wifaga ngo yarankundaga ngamumbwire namwe bagore mufite abagabo umugabo akubwira ati mukore sex mu kibuno wahemo umumbwire niba narahemutse narahemukiwe n'uwo nakundaga aho ngira inama n'ukuri icyo napfa ubu se umugabo wawe aramutse aje akagusaba imbabazi ngo mwongere mugasubirane ntasubirana uravuga ati usabye imbabazi arazihabwa wamubabaye usanze yanjye sura yirenze yanjye sura ya sakari yanjye sura yayo ibihe namwica ariko hari abadamu nigeze kumva ngo babikora ibintu byo guhereza abagabo imibonano yahari ahantu hatemewe haba imyanda ikibuno abo ngabo nabo bafite ikibaguno ntabwo byoroshye n'abantu kuri ino si imihanda bakomeje kugorana abantu bamutire bamwubatse mbere yacu mujya mutugira inama pe ko tuba tugoye n'uzashingira umwana wawe wumva ngo aramushingiye ari igihe aba ari mu nkoni ari mu bibazo byamurembeje ukagira n'umwana wawe agenda ariko mu mutima yarabose nawe n'umutanzaniya natwe umuntu yagukunda nyuma akakugira nk'igikinisho kandi twangurira umugore we pe nta ngaruka byagusigiyemo kuba warakunze umuntu dore ingaruka ni iyingiyi nasi ingaruka narayivuka urumva wifuza gusiba iyo tatuwaje shaman njya numva ngo hari imashini zisiba nakemera ngatanga n'ubuzima bwanjye kugira ngo rino zina rinjye ese ubwo wumva ukunze umuntu bingana iki ku buryo ugenda ugatanga umubiri wawe nkeka ko nawe wavuga ati iri yanjye kuko ndabikeka ko kwarajyanye niwe wajyanye kuri abo bacuti biwe
Ari kindi se sinakomeza se